kuvuga nago mbona ariko izindi ngingo zose zirakora nokuvuga ngo niba zangizindi ngingo so ukona kuno mbitetse ndabibona simbitekesheje ijisho ijisho nubwo igihe ari gutorera isafuriya se cyakora noneho njyewe ubu ngiye kujya ndabatangira ubuhamya abatabona umva murashoboye aho kimami nkingurira vuba ngo bagende mwana Kimami, ese buriya koko ko wagiye ukansiga basi gwino gwa amafaranga oya he ahubwo yashake
Nyine gwino nyaguhereze hanyuma nyine turangizanya ariko ibyo bintu byo buri gukora ntago ari byo rwose. Ntago rero ntago uri umunyamwuga ndabibonye. Aho kimami ubundi bunani muko muri umukwezi kwa mbere hagati kuko birashoboka. Ebani sengero nukuri wa akose ubundi ndakijumba cyo mu ngono nukuri ngumbuye ikijumba cyo mu ngono we. Mba mpoga mwana wanje nta nikiheruka mu cyungu nagiye no guteka n'agafunari mfite nsanga karashize. Ahubwo ngiye wereka nkubwire. Nari ndi kuvuga ni kubera yuko watinze. Byose byo nakukoreye nyine urabizi ngiye kubihagarika. Ukabihagarika nagize gutya maze rero wowe ingo gukozaho abakobwa bako umva nagiye sinzi ndayi nagiye kubona ngigerayo yabaye nguguye mu kando noneho sinzi uburyo nibutse ukuntu wambwiye ngo ngimara kumusuza nzagaruka ntakundi nyine kwakundi nagize ngo mbenda mugugurukiye ngo nga abaraguye mu kando umva si ukungunda arangundwa kaza umva vese nukumubwira koriki garuka hino hagaruka hakuno byose umva uzandavura uzandavura mana ndigira gutya nawe rero nagiye urabizi nakubye ko namukundaga nanze kumukora ngigufuka ngamukoresha uko njaka ariko ngashyiramo imiyaga yego none amafaranga yabonye nkuri n'udufaranga duke nizere nyine ko ari twunzaniye umva nabagubeshya ni 150 gusa ntacyo wenda nanjye nyine ubwo 150 ariko umva ngo kumushinuza none ngejeje hano 140 10 nabikoresheje mu bindu byo by'amaga sinzi nuko babyita ngo reba ari taransiporo nibyo nzigaranye nibyo ndikugira ngo nguhereze ntacyo ntacyo wenda umugabo uri umugabo ndewe sa ntunyizera Ngaho vayo rero, ngaho vayo, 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 vayo yagwereje. Sawa sha, sawa. Ako ibyo bintu ntabwo ari byo. Ibyo bintu sha. Ufimereza mwana wanjye. Nanjye ndajya ku isoko ndebe ko ubuzima burakomeza. Arega Izan ipfunye. None se naya guse. Urabibara nukuri nabo. Nda yabara ni hehe bitihenye. Nukuru rumuntu wo mugabo. Njye bamba muti ndi kubona nubwo nane nafuze ngo nzabivamo. Nzabisubiramo. None se ko nabivemo inzara kaba ari nyishye nana kabivamo. Ariko umwuga w'umuntu ni umubeshejeho. Inyandiko y'abatabona bakiga kwandika yego bagasoma bakandika byose yes nabyo nzabyiga none si kwanyeretse ibintu byinshi umuntu yemerewe kwiga ibintu bitandukanye yego pe nzahitamo nka bibiri ibyo ushaka ibyo uzahitamo esha nahitamo buraye na bya bindi byo kuboha imipira koko umwana waje zaba hate niba naya amafaranga yose ndi kuyatanga mama we kimami nashizeho bangu kali Kumishyeho na kirakire turacyamfungiranye se
Mufungirane. Uracyamfungirane. Ngare kangire gutse noneho. Utuze. Ubwo si aya mafaranga ne warumpamagare. Aya. Ngo rero ngo nawe. Yeah. Aya mafaranga ne wirirwa kumbwira ngo nayabonye ngo nayabonye nayabonye nayabonye. Ngo ninzi. Okay noneho reka nyabike tugumane mu. Reka nyabike noneho. Ukuri butugumemo hano nyine amasara agenda yibara n'amafaranga. Aho kimana ifata amafaranga wana fata. Aragenda yibara. Fata amafaranga. Yibara. Fata amafaranga ariko. Umva. Ro ndenze umutabu. Reka nguhera cyose. Ariko ndabikobye ndabikobye bikwiye ndabikobye. Ni ahubwo mujye mugaruka ku ntakajisho mwana wa. Ndaza n'urusi gari kungorera umuti. Ndawe. Urakoze. Ugera ya mahoro. Urakoze mwana wanje. Urakoze. Ro Ugiye ya mahoro? Eh namwe musigara amahoro. Ni murakarama reka nange ngi wanje. Ariko ro? Eh ndakumva. Kutambyi. Iki? Ariko tuzabivuga. Ije. Kenda mwana wa. Oh. Je umuntu wabaye reba hano mazemo iminsi nga. Ok mami ubucaka iki koko ariko mudoko nawe nyine ugomba kugira acisha make aya ariko kimami cyubahiro cyanjye ngewe karamaga Jean Claude ariko kimami urambabaje kimami urambabaje ubwo si ngewe wavuga ngo ngewe nari nishimye ubwo nari ndimo nitegura uburyo nzana gutora Onge wongiye kukwamamaza nkaba ari nge muntu wa mbere uvuga kuri nyangamugayo uyu tamereza amafaranga ni nge muntu wa mbere warino guhita ugenda mvuga ati mudugudu n'umwambuzi n'umwambuzi ariko kubera ko siza amafaranga nzajya ngenda mvuga ko ushoboye byose namajwi nzagushakira namajwi suzuko nziranye n'abantu benshi namajwi nk'amakuru umva ubwire kimami umva nkubwiza ukuri n'ubundi kandidatire nge kwitanga nge kuba meya ariko ibintu nkore ntago ari byinhape nukuri no kimana reka aho bamenzira menzira ni ngendere menzira ni ngendere ndeka ni ngendere ndeka ni ngendere ushaka kwiyamamariza ubumeya ubwo nchatse nakwikizi ariko kubera sina zo wari nyizi sina kwishye wanyizi zino singe kwikizi utudufaranga usize hano nguranyishye uri kubona ndi gucisha make ukagera ngo noneho ngo ni muwe yego mutugutu ari amafaranga wayabaye Haya barase zira note zibaye zingahe ariko mudugudu ntakazi kose ukoze kwitwaje oya nta kibazo nuba na meya uzagaruka hano ni inzira reka nigendere cyangwa umwe nuko turangizanyije neza bagide ni jadi jararangira nujya no kukazamura uri kurahira ku darapo uzantwara iki se nzaza nkwishura uzantwara gihe uzaza kumwingira na tena reka nigendere ariko ubundi wagukora nko mu Ewe igendere mudugudu abagabo nkamwe binda barabavuze koko Turamaze simuzi y'amafaranga yanjye Ayo mafaranga sha Ewe igendere Uzambona Yee igendere fish Abagira ngo navuye mu cyaro nje kunari kamenye muri uyu mujyi nje wakimanuye muzajya munza uko mwaje ari nako mutaha se muzajya mugira icyacu mu mutanga mu nzu yanjye ngo naragufungiranye eh n'ubutaha uzagaruka nakwirutse